Izuba rya Sunday, umunsi w'icyumweru. Kale bambe aho muri kwikamuka mugenze bulungi nyo wanga wesinaguro abayambe ekiro cyona nyo banyitoka mukama nakimana Jean Claude, umudugudu ruwa, akagari Nyabushingitwa. Hari ikintu njya burya rero kimbabaza, abantu b'iyi minsi baravuga ngo iyi si yacu kandi ngo yarahindutse, nta musozi n'umwe wigeze wimuka, ahubwo abayituye nibo bahindutse. Imbere cyane kuki bishima ari ukubabaye kandi abandi bakarakara ari uko wishimye, kandi ndakurahe kubwira abantu b'iyi minsi ibibazo byawe wowe bihorere bashyiramo butamwa na ngenda. Uruvugura umuduri nanjye ndi umuntu, maze rero nitwa Kimana Jean Claude, abandi ku isura babona rasita, ariko rasita ni ku mutima nawe utaba rasita. Burya abarasita rero ni abanyamahoro, njyewe hari icyo nibaza mbwira abana bakiri bato cyane, umva abana mukiri bato cyane. Reba nk'uri uyu munsi twari turiho ni ukwizihiza ababyeyi batubyaye, reba amezi 9 mu nda ya mama wawe, umutwe itagenda yigengeserera dahuga yanga yuko wahugana we, maze igihe uvutse utarareba agufureba neza cyane uranezererwa, ugira ubushyuhe kandi burya imbeho ntiyaza imbehe yawe kabibere, waramunyariye uranamunera cyane, yaguha n'ibere maze ukamuruma, ariko yakureba igitsuri maze ukarira, ariko akarenzaho ngo shisha kibondo cyanjye. Noneho agahinda kamwicira, agutuma gusenya atinda kwiyamye, yagutuma kuvoma atinda kwiyamye. Ayo mano ngaho reba ko gashati wambaye, reba ko gapantaro wambaye, ni ukubera umubyeyi wakubyaye. None rero hari n'abavuga ngo ntuzongere kumbyara hariya mahano. Yewe mbere cyane nako muri uru rurimi ariko kubitema hiwe basaja basebu na banyabu mbagaranyo Katonda wesi negro abayamba ekiro cyona reka mpindure mu ruce izuba rya Sunday, umunsi w'icyumweru. Kale bambe aho muri kwikamuka mugenze bulungi nyo wanga wesinaguro abayambe ekiro cyona nyo banyitoka mukama nakimana Jean Claude, umudugudu ruwa, akagari Nyabushingitwa, umurenge wa Rwisige, akarere Gicumbi, intara y'Amajyaruguru. Imana ibarinde ibarinde amanywa n'ijoro hakiramu. Maze rero bavandimwe banjye, njyewe nitwa Kimana Jean Claude, iwacu ni Gicumbi ducumbitse umuco. Hari ikintu njya burya rero kimbabaza, abantu b'iyi minsi baravuga ngo iyi si yacu kandi ngo yarahindutse, nta musozi n'umwe wigeze wimuka, ahubwo abayituye nibo bahindutse. Imbere cyane kuki bishima ari ukubabaye kandi abandi bakarakara ari uko wishimye, kandi ndakurahe kubwira abantu b'iyi minsi ibibazo byawe wowe bihorere bashyiramo butamwa na ngenda, nimba bikunaniye wowe bitura Imana wicecekere. Umva rero mbabwire bavandimwe banjye, ubonye gusiga njyewe burya ndamurinda, ko wanze mugenzi wanjye ngo abe yapfuye umunsi, kandi nawe muzizi iki wamwihoreye. Umwana bamuture mu.